umunsi wa karindwi ku buzima bwawe ubonekane kandi ubonekane ari umunsi wahawe umugisha kugira ngo ibintu bimwe ubibene nk'iki nk'ibibambye ubibone nk'ibitariho ugende uhumye hari icyo bita guhuma humisha amaso y'umutima wihumisha y'umubiri kuko turi mu muhanda imodoka yakugonga Shalom Yesu nashimwe Yesu nahimbazwe bakunzi bashikama TV bakunzi bacu bakunzi b'umusaraba bakunzi b'Imana abana b'Imana mudukurikiye muri kano kanya turabashimiye kandi tushimiye Imana yaduhaye ubuzima rero nkuko mumaze kubimenyera shikama TV ibateguriye ikibwirizo cyase ijambo ry'Imana kugira ngo imitima imwe n'imwe cyangwa se abantu benshi badukurikira kugenda ihembo kandi ndetse no kwakira agakiza ka Yesu Kristo. Iyo munsi rero turi kumwe n'umuvuga butumwa benshi bamaze kumenyera reka atangira twibwira asuhuza abadukurikiye. Ese ashimwe. Isahimbazwe. Amazina ni Ingabire Judith, mama Rehema, Imana iduhana umugisha. Ndi umukristo nahise mugora nkizwa. Imana iduhana umugisha. Arashikamye nawe. Kubirindi. Amen. Ategereje cy'Imana yavuganye nayo ko kisohora. Imana ishimwe rero bimwanya no wawe bimwanya no kutubwira icy'Imana abukize ku mutima no kutubwira ijambo ry'Imana ni karibu utangira udusengera kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe muri uno mwanya w'ijambo ry'Imana. Amen. Kaduce bugufi dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti tugushimiye kurinda kwawe. Tugushimiye ineza yawe tugushimiye ukubana natwe buri munsi tugushimiye uyu munsi mwiza waduhaye abantu benshi bawifuje abandi bari bapanzemo imishinga ariko ntiyagezweho twembweho wawe uduhaye izina rye nirihimbazwe muri uyu munsi rero turakwinginze ngo umuntu wese ugiye kumvira ijambo ryawe umweze umubare uko imbabazi zawe zingana ijambo ryo ryaramwimbweze zawe ntizigira akagero ngo kandi ntizirondoreka umuntu yakubabarira rike jakibutsa rero uwo witubabariye ntiwibutsa kubera ko kuri Imana yacu bwite uri umubyeyi turabana bo mu rugo niyo mpamvu tukwinginga cyane ngo tweze udutunganye ubwo tugiye kwakira ibi byo kurya bitugwe neza kandi bidutere imbaraga zo kugukorera kubera kuko namenye neza kuko ijambo ni umutsima n'amazi nibyo kurya bitera imbaraga umugenzi ntasitazwe nibihe urakoze dato twese umugisha umuntu wese ugiye kumvira ijambo uhu umugisha data twese kameramani uhu umugisha umunyamakuru mu izina rya Yesu ubwo twinjiye muri iki kiganiro reka umwuka wera be mwishi kuri twe kandi inama y'ijuru iterane ku bwacu urakoze data twese ndagushimye ko ibyo tugusabye ubiduhera mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu nashimwe tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana ijambo ritwibutsa urugendo ritwibutsa kuko turi abantu Imana yavuganye natwe ritwibutsa kuko turi abantu bagaciro ari igihe umuntu abaho satana akaza akamwebesha akamubwira ati ntaguru wagaciro Imana yawe yaragutaye ariko turacyari abagaciro kuba Imana yaduhaye amanywa ikaduha ijoro turi abagaciro turaba gaciro umenye ko uri uwagaciro satani ntakuyebeshe ngakure kutari uwagaciro uri uwagaciro tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri hano mu itangiriro ibice bibiri turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu itangiriro ibice bibiri turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu reka umunyamakuru wacu dusomere amen itangiriro ibice bibiri murongo wa mbere twabagamba bavuga ngo Imana yeze umunsi wa karindwi wa mbere ijuru n'isi n'ibirimo byinshi byose birangira kuremwa ku munsi wa karindwi Imana irangiza imirimo yakoze iruhuka ku munsi wa karindwi imirimo yayo yose yakoze Imana ihumugisha umunsi wa karindwi iraweza kuko ariwo Imana yaruhukiyemo imirimo yakoze yose mwakiriza amagambo y'Imana amen Imana ni guha umugisha. Amen. Turi hano kuri Shikama TV kandi koko birasaba gushikama.
urugendo rw'umwuka rurasaba gushikama ni nayo mpamvu turi kuri shikama TV natwe haleluya buriya hari igihe umuntu yumva ko atari uwa gaciro ariko impamvu nshaka kukubwira ko ari uwa gaciro turabivuga duhagaze muri iri jambo ngo Imana yari itegereje Imana y'ubwayo ngiritegereza ngibona hari ibintu kwe gwagaciro imana izi cyiza izi ni kibi haleluya ngirangije ngireba umwijima ngo yitegereza numuco ngirangije ngiravuga iti oya umwijima ni wo joro ariko umuco na manywa haleluya ngirangije ngo kumanywa iravuga iti kumanywa abantu bakore kumanywa nkore imirimo yanjye yose ariko nijoro ngirute nduhuke ubundi aho ngaho imana yari itangiye guhagaciro ikintu bita kuruhuka ubundi imana iziko no kuruhuka bigirute bibaho kandi zikari na byiza haleluya ngendereye ijambo rivuga ngo imana ikuruhure birashoboka kuba ufite umuruho nubwo amanywa yazi nubwo ijoro rizi ariko birashoboka kuba ufite umuruho imana ikuruhure nkuno ngo bigeze ku munsi wa karindwi ngo imana ibona kari ngombwa ngihagarika imirimo yose Aleluya. Ngimaze guhagarika imirimo yose iraruhuka. Kubera kuko byari ngombwa kiruhuka. Ngo kandi ngimaze kuruhuka ngo munsi uha umugisha. Birashoboka kuko uriho ukabona igihe cyo kuruhuka kuri wowe ntacyo. Ndakutangiritsanga zivuga ngo Imana iguhe igihe cyo kuruhuka. Imana iguhe umutima wowe muri we wumvura ruhutse. Imana umunsi wawe uheshe umugisha. Umunsi wa karindwi ku buzima bwawe ubonekane kandi ubonekane ari umunsi wahawe umugisha. Amanywa atandukane nijoro ku buzima bwawe. Habonekane umuco usimbura umwijima. Haleluya. Imana itanga umugisha ku buzima bwawe kandi Imana ikuruhure. Haleluya. Igihe kimwe Imana yaruhuye Abisirayeli ngo barayubahaga ariko mu nzira bagomba kunyuramo bagiye ku musozi kuyisenga ngo harimo ikibazo hariho ikibazo ngo gikomeye icyo kibazo ni nk'uko ushobora kuba uzika ahantu hagendwa ugasanga hiremye umugezi ariko bo ngo bari bamaze kubimenyera bamaze kumenyera batiri nijoro ryacu tuzi ko iyi nzira itagendwa nubwo igendwa hari abantu bayigwamo nawe uzi ko ahantu hagendwa uzi ko hari ibyo ushoboye ariko urabigerageza kubera kuko aho hantu byanga ukabona wa hagwa ariko Yesu afite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe ngo Abisirayeli bamaze kubona icyo kintu ko gikomeye ngo bavuga bati iriya nzira dusanzwe tugenda tukayigwamo iyo nzira ni inzira yitwa igikombe bw'ihebe ariho twita muri baka ngo aho hantu hari ahantu ngo kuhanyura yari inzira iberekeza ku musozi w'amasengesho birashoboka ko ahantu hakwerekeza ku musozi w'amasengesho utuye hafi ya baka kandi nta yindi nzira usibye guca muri baka none ngo birangije bavuga ati umuntu unyuze muri baka agatambuka kabona insinzi kimvura icyami kizana imigisha nubwo mu mvura hazamo guhinda mu masezerano hazamo guhinda mu rugendo hazamo guhinda nubwo hazamo uyu muhindo ariko uyu muhindo kukurikirwa n'imvura imvura igacamika ikazana imigisha kandi imaze kuzana imigisha iyo migisha aho hantu hari ikintu gihinduka haza impinduka yitwa amasoko aleluya ngo none ngo bakagumya kwihambira muri iyo nzira ariyo mpamvu natwe turahakuri shikama TV aleluya ngo bakagumya kwihangana muri iyo nzira kandi bashikamye aleluya ngo none igihe kimwe kigeze bavuga bati duhindura ikiganiro ijoro ribaye ijoro kandi ibintu birakomeje urugendo ni rurerure ngo none bavuga bati duhindure ngo baricara bajya inama aleluya icara ugishe inama n'umutima wawe ngo bavugire bati rero urabona muri baka harimo imirambo ngo cyari ikizira ko umuntu ugeze muri baka ngo yitegereza umurambo ngo icyo gihe umwisirayeli warebaga uwo murambo yabaga ahumanye niba ahumanye ntiyemerewe kugera ku musozi haleluya dushime Yesu wadukuyeho guhumana haleluya ngo
noneho niba ari umurambo w'imbeba ubonye urahumana kandi ngico gihe muri back hari umuntu wazanaga miki imirambo we ntiyasibaga gukora ntago yigeraga nanirwa igihe cyose uragazana iyo mirambo imirambo akayitega abagenzi hari imirambo baguteze baguteze uw'imbeba bagutegwa kwambara ubusa bagutegwa ibyaha bagutegwa ubusinzi baguteze umwenya baguteguye itabi baguteguye urumogi uwo ni umurambo aleluya ngo bahageze ngo bakasanga imirambo uw'imbeba uw'umutubu uw'igikeri kandi umurambo wose nuwureba urabuhumanye niwemewe kugerayo ngo bigire inama biravuga bati rero ubu birahindutse yaba umuto yaba umukuru tugiye kujya duca muri baka tugize gute duhumye ibintu byakaze bati iyo nama niyo kugira tugera ku musozi biradusaba guhuma kugira ugera ku musozi nuko hari ibintu wima amaso nuko wirinda kureba ku murambo ngo barangije inama bamaze kuyuzuza ngo nk'ejo barongera bafata urugendo ufite agafuka ufite uruhago ufite isorori ufite iki ngo bafata urugendo baravuga batari nubwo ibi bintu byaturemerera niwite ku muzigo utwaye ahubwo nitugera kuri baka ugira ute uhume abandi bati byiza tutaragerayo tugitangira urugendo haleluya reka duhume Yesu nashimwe tugitangira urugendo reka duhume tutaranahagera ngo bahaguruka bahumye bafite imago ufite agasorori ufite iki ufite igikapu ufite umuzigo wese ngarahuma ngo bagenda bahumye baza urugendo rw'umuntu wahumye ngo bagenda bahumye bahumirije bahumirije baca muri baka bahumye ubwo urukumva guca ku murambo kuwukandagira nta kibazo kuko bari bahumye ngo batambuka bahumye ikimenyetso kibageza ku musozi niba ibirenge byari birambitse bagiye kumva bumva ibirenge bibaye nk'ibizamutsemo amana baye nk'ateruye bati wi tumenye neza ko ibintu bihindutse ubwo turenge twizamuye nimuhumuke haleluya nimuhumuke tugeze aho Imana ishaka twatandukanye n'imirambo aho ngaho byasabaga kuko bashima Imana ngo barageze aho bashima Imana kuri uwo musozi bavuga tuteka turagushimye ko muri twe nta wundi uguye muri baka turagushimye ko tugeze ku musozi wo gusenga turagushimye kubanye natwe mu nzira haleluya ariko bisaba humisha amaso y'umutima bifate nk'ibibambwe bifate nk'ibitariho bifate nk'ibizarangira ubifate nk'ibizakurwaho ubifate nk'ibitari hafi yawe wumva uti niba ari baka y'ubukene niba ari baka y'ububwumba niba ari baka y'uburwayi niba ari baka ya kanseri niba ari baka yo kubaka nsenya niba ari baka vuga uti baka irabambwe irabambwe kubera kuko ikimenyetso cy'uko ibambwe ibirenge byatangiye kumva natangiye kumva hari ubuzamuke ntabwo bikiri mu mazi ntabwo bigikandagiye hasi aleluya icyo gihe abisirayeli bahaguye bari benshi muri baka abantu bahaguye bari benshi ariko Imana ishimwe ko igitanga ubwenge dushima Imana yatanze ubwenge ku bisirayeli nagira umuntu wongera kugwa mu gikombe cyiswa baka bagafata ibintu nk'ibibambwe gira ibintu ufata nk'ibibambwe ku buzima bwawe ibyo byose bikugwa bifate nk'ibibambwe ubifate nk'ibintu bizarangira ibyo bintu bifate nk'ibibambwe nyura ku murambo w'ubusinzi ubona urabambwe nyura ku murambo w'ubusambanyi ubona urabambwe nyura ku murambo wo guca inzara tubona urabambwe nyura ku murambo wo kujya mu bapfumu ubona urabambwe aleluya uvuga uti nizeye ku Uwiteka amen wari ufite ijambo rya nyuma kuri njye nyura ku murambo w'ubugumba wumva urabambwe unyura ku murambo w'umutwe uhorana wumva urabambye kubera ko Uwiteka niwe ufite ijambo rya nyuma aho muri baka uhagaze aho muri baka kurara hanze aho muri baka abuza huba aho muri baka abuza amahoro aho muri baka satana kubwira ngo sohoka mu nzu ujye kurara hanze aho muri baka satana kubwira ngo byararangiye
sohoka mu haleluya sohoka muri baka amen sohoka muri baka unyura kuri iyo mirambo utayitayeho iyo ngiyo ni mirambo iyo ngiyo niyo kuguhamanya tandukana n'ibintu biguhumanya ahubwo fata ibintu bikwegeza imbere y'Imana haleluya ibirenge rero bitangiye ngo gutera bumvise bitangiye kuzamuka ngo nibwo muri byasa n'imya nguru rugendo ndimo nurwo kujya mwijuru ngo umukiza ni hari nange nkwiye kujyayo haleluya ariko bitarazamuka ngo yumve ibirenge kirenge gindo systeme nago yagombaga kurimba nguru rugendo mfite nurwo kujya mwijuru kuko yarakiri muri baka haleluya ariko amaze kuva muri baka yarimbye ngo nurwo kujya mwijuru ngo akandi umukiza ni hari ngo nange nkwiye kujyayo vuga ijambo rikomeye ngo kandi umunsi nzabangezeyo haleluya ngo nzamuhimbazanye ibyishimo ngo nzanezezwa nuko ari we wanguze amaraso haleluya Yesu niwe watuguza amaraso no muri baka abana natwe haleluya no muri baka aduha umwanya wo kuruhuka amen icyo gihe abisirayeli bari bafite umuruho umuruho ukomeye umuruho ukomeye ariko birangije uwiteka abona kari ngombwa kasura imitima yabo avuga ati abantu bashire muri baka abantu barwariyemo ibibembe abantu bahuriyemo n'ibibica abantu bose ngo bahumanye witeka ngo yitegereje abona igihombo ni cyinshi abona ari guhomba ngarangije agera mu mitima y'abantu be arabwira ati muhindura urugendo muhindura imigendere ni mugenda muhumirije haleluya nubwo muhumirije nzabana namwe nubwo muhumirije nzabageza y'amahoro nubwo muhumirije nzabubakira nubwo muhumirije nzabarinda nubwo muhumirije ndabaha amahoro haleluya haleluya kubera kuko bari bamaze kumvira Imana bamaze kumvira umwuka wera urabaherekeza haleluya urabaherekeza urangije ubageza ku musozi wo gusenga kubera kuko bari bageze igihe cyo kuruhuka bari bageze ku isaha yo kuruhuka guhumana ugahumana nta mbeba wazanye nta munyarogo twazanye ni wagiye kwiba ari kurahumanye nk'umuntu wibye ni wasambanye ari kurahumanye nk'umuntu wibye kube wasambanye kubera wikinishije ni washatse ari kurarongoye nk'umuntu urarangaye nk'umuntu washatse kandi atari ko wabikoze n'ukuvuga ngo rero ikimana yashakaga kubarinda niki nuko bo bazira ibyaha batakoze baziraga ibyaha by'agatsi baziraga ibyaha batigeze bakora ngo uwiteka yitegereje abona n'igihe cyo kubaruhura haleluya Imana rero izi kukeneye kuruhuka uri mu bintu udashoboye izi agaciro ko kuruhuka niyo mpamvu ku munsi wa kane ngo yawuhaye umugisha nayo ubwayo iraruhuka nawe rero izi kukeneye kugira ute kuruhuka Imana iguhe umunsi wo kuruhuka Imana ikuruhure kandi ikuruhure mu mahoro ikuruhure ikugejeje ku musozi wo gusenga ikuruhure udaheze muri baka ikuruhure udaheranwe n'ibyo haleluya ngo nibwo abisirayeli batekereje cyane kuri ijambo rivuga ngo imvura nyinshi imihindo icyamika izanye imigisha haleluya ngo kandi nibwo batekereje ku masoko bamaze kugera ku musozi w'iki wo gusenga haleluya ngo kuko bageze ku musozi wo gusenga ngo nibwo bahabonye amasoko ariko bakiri muri baka n'inyuma ya baka nta soko babonaga ariko bageze ku musozi wo gusenga ngo baratangira babona iki amasoko nibwo ngo bavuze bati ya mvura hari ibyo yari ihatse koko yacamitse izana imigisha haleluya nubwo twakererewe ariko icamitse izana iki imigisha haleluya ngo noneho rero niho bajyaga ngo beguriwe yakweguriwe gatakabona isoko amen ku musozi wo gusenga niho umuntu yeguriye ibuye iyo umuntu ataragera ku musozi wo gusenga ntiyegura iki ibuye
Hallelujah. Buri amazi y'isoko nta muntu wayakuburanyaho. Amazi y'isoko arasurwa. Amazi y'isoko abantu baza kuyareba uko ahanaturuka ariko nta muntu usobanukirwa iki aturuka. Amazi y'isoko ahuruza amahanga. Hallelujah. Ngabisirayeli barangije rero ngo bakweguriwe bakabona ku musozi wo gusenga hari isoko. Amen. Ba kumusaza gusenga bakose akabona hari isoko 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 ijyashaka mu nzu yawe wakuburamo ukabona isoko mu kazi wakuburi ukabona isoko mu mibereho wakubura ukabona isoko ku burwayi wakubura ukabona isoko yo gukira mu gihombo wakubura ukabona isoko yo kunguka mu bushomeri wakubura ukabona isoko y'akazi haleluya kuko wageze ku musozi wo gusenga ubundi mpamvu dutangira rwa mu nzira impamvu watangiriwe mu nzira impamvu bagufatiye mu nzira impamvu bagushize imirambo imbere impamvu bazanye imbe baniminyorogotwe nuko bari bazi ko nugera ku musozi wo gusenga haleluya nugera ku musozi wo gusenga amasoko azaboneka nagari we batangiye uko washakaga kutazigera ubona ku masoko niyo mpamvu imana yo ifite gahunda yo kukugeza ku masoko kugeza imvi zibaye hands hallelujah niya mpamvu izazika kubwira iti huma amen huma atura huma senga huma ririmba huma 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 bazani inkumi nziza ni kujya imbere wa musore we huma wa mugabo we nibazani inkumi nziza uhume wa mugore we nuhura nibigabo byigwa ryuhume wa musore we nuhura nabakobwa bigwa n'abagore bigwa uhume hallelujah niho uzagera ku musozi wo gusenga ukabona amasoko amen isoko imara igihe kirekire isoko ntikama isoko nta muntu yiburana isoko niyifukukiye muko umuntu ntago ajya kubwira leta ngo ibi nibiza twabonye imvura igwa yarengera imyaka y'abantu bakajya kubwira leta ngo ibiza byaduteye leta ikareba ukuntu ibigenza ariko iyi isoko ije haleluya ntabwo umuturage ajya kubwira leta ngo isoko ngo yaje mu kwanjye ntabwo nabo baburana n'isoko isoko yagize ute yaje bishatse kuvuga ko isoko ahantu hose hariho ku musozi w'imana yahatobokera niba mu nzu yawe hari ku musozi w'imana mu mutima wawe akaba ari ku musozi w'amasengesho isoko yahatobokera ku busore bwawe niba ari ku musozi w'amasengesho isoko yahatobokera ku bukumi bwawe niba ari ku musozi w'amasengesho isoko yahatobokera ku burumugabo niba ari isoko y'amasengesho isoko yahatobokera ku burumubyeyi niba hari isoko y'amasengesho isoko yahatobokera haleluya bivuga ngo isoko ame igira amategeko isoko igira amategeko naga isoko bayikumira naga isoko bayiburana naga isoko bayijuririra ahubwo isoko uko y'ubwayo yifukuye haleluya uko yifukuye irindwa nk'ikintu cyamaze kwifukura n'ubundi kubera kuko yifukuraho ibishatse kandi mu gihe imana ishatse imana nishimwe haleluya haleluya jya ku musozi wo gusenga rero ku musozi wo gusenga niho hari isoko byo byose bibone nk'ibibambwe mani kuruhurire ku musozi wo gusenga mani kuruhurire ku musozi wo gusenga ibyo wabonye byanze guhinduka bihindukire ku musozi wo gusenga amahoro wabuze abonekere ku musozi wo gusenga amahoro waburiye muri baka imana yagore ku musozi wo gusenga amahoro waburiye muri baka imana yagore ku musozi wo gusenga atote nezefa ku musozi wo gusenga imana iguhera ibyo wabuze ku musozi wo gusenga imana igufukurira iba ku musozi wo gusenga uburwayi bwananiwe gukira bukire ku musozi wo gusenga atenevo vaideshesitike baka waburiye igisubizo birangire ku musozi wo gusenga haleluya haleluya kandi uwiteka azi agaciro ko kuruhura imana ikuruhure ikugeze ku musozi wo gusenga imana ikuruhure gutambutse muri baka imana ikuruhure gutambutse mu byakuzahaje imana ikuruhure gutambutse mu bigutsekamiye imana ikuruhure gutambutse mu bituma udashima imana ikuruhure gutambutse mu marira ya buri munsi ijambo ryambwiye ngo kurira kwararira umuntu ni
nijoro bwaca mu gitondo impundu zikavuga nubwo urukurira ariko hari imana izaguhoza kumusozi wo gusenga ari isoko ihoza marira kumusozi wo gusenga ari umuswaro uhanagura bera kumusozi wo gusenga ari umuswaro uhanagura barize haleluya niyo mpamvu nubwo urarurira ukirirwa zamuka kumusozi wo gusenga va muri baka ya marira va muri baka kumva ko amarira atashira va muri yo baka bifate nk'ibibambwe ubundi uzamuka umusozi wo gusenga va muri cyo gikombe bwihebe va muri ayo maganya va muri uwo muruho uzamuke ku musozi wo gusenga imana irakururira ku musozi wo gusenga kandi imana izagaciro kijoro namanywa ijoro n'iryo kuryamamo amanywa nayo gukora imirimo yawe yose imana iguhera icyo gukora ku musozi wo gusenga Amen. Imana iguhera icyo gukora ku musozi wo gusenga. Imana iguhera ibitotsi wabuze ku musozi wo gusenga. Dorurarago wicaye ujya mu buriri ukigaraguramo. Imana iguhera ibitotsi ku musozi wo gusenga kuko nifuka isoko y'ibitotsi. Nifuka isoko y'amahoro wabuze. Nifuka isoko y'imbabazi utadiriwe n'abantu. Aho ngaho ni gufukura isoko. Haleluya. Imana iguhe imbaraga zikugeza ku musozi w'iki wo gusenga. Dushimiye Imana rero izagaciro kuruhuka. Amen. Imana iza gaciro ko kuruhuka. Niyo mpamvu yageze ku munsi wa kane ngiravuga iti rwose. Imirimo yose ngizute ndayiruhutse. Kubera kuko iza gaciro ko kuruhuka rero nawe kujyane ku musozi wo kuruhukiraho, ku musozi w'amasengesho. Ku musozi w'ubutabazi haleluya mana nibaho umugisha numvaga muri nge ijambo imana ashize ku mutima riri numvaga muri nge cyakubwira abantu ngo hari umusozi umuntu aruhurukiraho numvaga cyakubwira abantu ngo utubifate nk'ibibambwe nuhura n'umurambo utambuke kuko no murambo no kuguhumanya nuhura n'umwenye utambuke kuko no kuguhumanya nuhura nibyo byose utambuke kuko nibyo kuguhumanya niyo mpamvu iri ni ijambo imana ashize ku mutima imana ikuruhure Imana ikuruhure ahuri hose niwumvira ijambo upfukame ubwire Imana uti nduhura ungeze ku musozi wo gusenga namenye ko ariho hari isoko ibyakunaniye byose bijyane ku musozi wo gusenga kuko niho hari isoko kuba waratinze muri baka si uko umusozi utawubonaga wari uri hafi yawe ari kugira ikintu kigutega mu nzira wahuye na baka irimo imirambo wahuye na baka irimo businzi wahuye na baka irimo guharikwa wahuye na baka irimo gutabwa wahuye na baka yo kubura urubyaro wahuye na baka y'amajwi menshi wahuye na baka yo kugumirwa wahuye na baka yo gupanga ubuku ko upanze bugapfa iyo ni baka wahuye nayo bwira Yesu kimara kumvira ijambo mubwira uti Yesu ndagusabye muri baka ndahumirije ngeza ku musozi wo gusenga kuko namenye ko ari amasoko kandi mvura y'imigisha nicamikiza ku buzima bwanjye kuba harimo imihindo n'ibitumuhunga kuko iraza imihindo iratuma imigisha iza haleluya kandi ni nayo mpamvu imvura igwa inkuba zigakubita ariko umuntu wahinze ibishyimbo nanga wahinze ibirayi abafite ishimwe ati inkuba ntizikubita ariko umugisha uri kujya mu murima wanjye haleluya kuba inkuba ziri gukubita kuba amagambo ariho kuba guharebuka biriho kuba waranzwe biriho kuba waratawe biriho kuba uri insuzugurwa biriho kuba nta gisubizo cy'ubuzima ufite biriho ariko uwiteka akubereye maso nubwo inkuba ziri gukubita imvura y'imigisha izacamika idasubijweyo n'inkuba izacamika idasubijweyo n'ibyo ubona haleluya ubwire Yesu akuruhure nta muntu wakuruhura nta muryango wakuruhura umugabo ntiyakuruhura nyoko wanyu ntiyakuruhura anko na mama udogo ntibakuruhura Yesu niwe wakuruhura kuko aza agaciro ko kuruhuka ariko ubundi abantu ntibaza agaciro ko kuruhuka abantu bakazi ntibagira abandi abacakara ariko Yesu waza agaciro ko kuruhuka niwe utakugira umucakara ahemba neza ntiyambura haleluya Imana nibaho umugisha rero numvaga ijambo umwami yashyize ku mutima riri ngiri imana nibaho umugisha rero tugiye gusenga imana dusengera umuntu wese uzumva iri jambo azagire ikintu asabira mu imana ndetse azanagire n'ikintu areka kora kuko twumvisemo ibintu byinshi harimo kureka kugira ngo ugere ku mutsozi wo gusenga harimo kwiyemeza no kumaramaza harimo gushikama
Yego nkuko turi kuri Shikama TV mwumvise ko harimo no gushikama nyine niri jambo harimo gushikama niyo mwabo tujya gusengera buri muntu wese waburije ahuri hose mu gihe cyose waburimo hari ibintu sabwa hari nibyo usaba izo nshingano zose zigomba kubahirizwa kugira ngo ugere ku musozi wo gusenga Imana Data duhana umugisha reka dusenga Imana Data turagushimye tugushimiye izina ryawe ryiza wowe uzu munsi wo kuruhuka ba mama ntibaturuhuye ba data ntibaturuhuye ntibari bazi umunsi wo kuruhuka ntibari bazi n'agaciro ko kuruhuka ariko dusomye ijambo ritubwira ngo nawe wabonye kari ngombwa ngurangije ngo ubone indi minsi yose warakoze bihagije ngurangije ngo uravuga uti umunsi wo kuruhuka uyu ni umunsi w'agaciro uyu munsi wawuruhuriramo ababyeyi wawuruhuriramo abagabo wawuruhuriramo abasore ni umunsi wa karindwi umunsi ukomeye cyane umunsi wabahoyutseho umunsi wabahoye abantu benshi umunsi wo kuruhuka ku buzima bwacu umunsi wo kuruhuka ku bantu bose reka buri mwe wese yakira umunsi wo kuruhuka ku buzima bwe mana yacu yo uwite uyu munsi wahaye agaciro murako gaciro ngo wabanje witegereza amanywa ngo witegereza nijoro ngo ubona kimwe ni cyiza kurusha ikindi ngo uravuga utoya umwijima n'ubijoro amanywa nabo umuco washase kugaragaza kuko rero ari wowe usobanura ibihe n'iminsi iby'abantu basobaniyemo ibyasobanujwe n'ibihe ibyasobanujwe n'amateka byasobanujwe n'akavukire byasobanujwe naho umuntu ari ibyo byose ujye ubisobanura ni wowe ujye ubikora kubera kuko uzi ijoro ukamenya amanywa uzi umunsi mwiza ukamenya n'umubi wamenya umunsi mubi kuri Yobu wamenya umunsi mubi kuri Mose wamenya umunsi mubi ku bantu bawe benshi menya umunsi mubi ku muntu wese ukubaho gusenga umenya umunsi mubahagaze mu Kristo umenye ijoro rye n'amanywa ye turagushimye ko ibyo byose ubimenye kandi turagushimye ko nawe wabisobanuye turanagushimye ko ubisobanukiwe cyane ntabwo ujye uduha ibyo udasobanukiwe uduha ibintu usobanukiye kandi wasobanukiwe urakoze Kristo himbazwa urukundo himbazwa Imana yihagije uri Imana isobanutse kuri twe niyo mpamvu uzi gusobanura byose urakoze Data wa twese dusenge umuntu wese ugiye kumvira ijambo kubyo asabwa akumvire kubyo gusaba yige kugusaba neza jabonye yamwe ngo dusaba nabi niyo mpamvu tudahabwa abantu bagiye kumvira ijambo bazumve muri umwuka wera ubigisha gusaba n'ubigisha kumvira urakoze Data wa twese ndagushimye kuri ijambo rikomereje mu mutima w'umuntu wese uzaryumva kandi n'aba bantu bari ahangaha ya munyamakuru ya kameramani nabo ukaburi komereje muri bo urakoze Data wa twese turagushimye mani dahinduka uri huzahoraho nta gacuko guhinduka ko kugaragaraho twembweho turatuje wowe ntutuze ugumye ukore aho dusigaje twe turabanyantege nkeya ariko ukora ibihe byose ngaho gumye ukore mu byayo duhetse wowe ufite umugongo mugari tubisabye mu izina rya Data twese umwana n'umwuka wera amen.